Sorry, Murani, hanganira gato. Oui, chérie. Oui, oui. Uzi noneho ibintu bibaye. Chérie, yanzu yacu yari ri Kacyiru. Ya maison de passage. Uzi ko yose higa kongoka. Ngo? Ngo yahiye gute se? Yuko. Chérie, amahirwe tugize. You know, here now, Wamaga, telephone, I went to Yura, Nanjan Yazi. Are you called? Just Yam Yotanine, Yahashim Miche. Now, no, you know, Jesus here, I'm going to put up your feet. You're sitting around here, of course. Okay, okay. So, and Hachibazushiri. I wish I want to call number and eat you with cookie. No, Sushiri. Uyowe ko mfite ubwishingizi bwa Radiant. Wow! Iyo niyo ngingo. Okay, asaba ndaje ngo hamagare mukanya sibyo. Igaragaza inkuru y'ubuzima bwanjye uko byatangiye naho byarangiriye. Ubu ndishimye ariko si ibya buri munsi kuko Imana yakoreye mu muntu wayo amfasha neza. Ubu si byanjye bizarangira gute ko mba mbona iby'umuryango wanjye n'ubundi nta mpinduka bigira. Man, mba hafi kuko nkeneye kunezerwa nk'abandi bana. Ariko kuko pe shamika ukaranyirukanye yanze kungirira imbabazi okunana namaze kwagira heza pengaje ari de chance za we. Ariko shamika genda ufite amafaranga pe eh ibyicungo by'abana ni nko guhumbya akahita bihashyira jari duko bwije nuko bucyara urahinduranya none nashyizemo amabuye yongemo n'ibindi biti ntazi. Uko konda tashye nakundi nyine reka nitahire yakwirira ibijumba n'amatiki na uwere ibintu ari kumbwira ariko ndumva ntabyemeye. Ariko mana cyusa buriya afite ubwenge koko. Ubu ngiye gukurikirana ikibazo kiri kubera hano mu rugo rwanjye.
Yesu nitukuramye uduhe gukomera urumwami twikundira ni utanga gakiza wikoreshwa umusaraba urakubitwa tukwa ni wataka wicurwa gashinyaguru kugira ngo udukize Yesu Yesu nitukuramye uduhe gukomera umwami twikundira ni utanga gakiza ariko wakintazi we urumva igihe wahere usakuriza abantu shanyiru ugingo ni nawe warebye umuntu ubwenge umurukundo dusangize impuhwe zawe tuve mu byaha dukora icyiza ubwo rero tugire ngo Yesu niteka imitwe aho ngaho ngo guteka imitwe ariko nyawe mukubumukira igikugu ese ubu ntabwo uziko ndo umugabo wawe ngo umugore wawe njyewe ibyo byibagirwe rwose kuko ntacyo gisobanuye mu buzima bwanjye umva nkubwiranya we nushaka utuze utuze nkuko turi tubeho gutyo ko Yesu aradukunda ikindi kandi wibuke ko hano hatakiri iwacu habaye kwashamika ubwo rero njyewe ngende ntuze shamika nsuzugurire mu bintu byanjye atagutegeka nutitonda ahubwo azanakwirukana umva tegereza n'igihe gito ibi byose nkongera nkabyisubiza uzahisubiza ute barahateze cyamunara kandi ko ibyo bakoze ari byo ese ubwo iyo ko hano twe twatanzemo ingwate we ceceka niyo mpamvu ushaka gusohoka mu ruru rugo kubera ko byose niwe wabiteye ibi byose ni ngewe none se wirengagije ko waje ugasinya wasinya gutazi ko nitutishyura batazahateza cyamunara gasinyira imvu Fati, ntabyo waruzi se? Niyo mpamvu njye nkubwira ngo ukurikirane amakuru kambere ibamba. Mwana wanjye Kigeri ugezemo, jya ukurikirana amakuru, sibyo? Mama, ngiye kujya mbikurikirana, sibyo? Ntiwumva se? Jya ukurikirana amakuru kubera ko ubu yaba hanze y'igihugu no mu gihugu rwagati. Ibintu byose ni amakuru, sibyo? Mama, uwo muri abizi icyo nemeje kiba ari ingenzi kuri njyewe. Ntiwumva se? Ndabona mwatanze ibiganiro. None se ko wari usinziriye twanze kugukangura. Nata nambwiye nkaza gukangura arambwira ngo uracyananiwe. Kamika ntukambeshyere. Kandi mba mutekereza natwe ukuntu waraye muri stade. Mama Kamika, ubaye umubwiye n'ukuntu narakubwiye ngo ntuzamubwiye ko naharaye. Ari we, njye nawe muri aka kintu turiya dushushanya rero humura. Si ibyo se. Hoga mama. Cyane rwose. Ariko ibyo byose ni ubusinzi bwawe. Reka nkureke. Mva nkubwiranya we. Wari ukwiye gukizwa ukegera Imana. Ariko ubundi warabona umuntu ugira inzika nk'izawe. Gukizwa? Reka mbyemere kuko wakijijwe. Ese mugabo we, wowe wakijijwe warakoze byinshi bingana iki bibi. Uzi gufata umwana wawe ku ngufu, warangiza ukamutera inda, ukagerekaho kubyarana n'umwana wawe. Ese ubundi ko ntarumva ubaza umwuzukuru wawe ra? Aya nako ndavuga umwana wawe
cyakoza mugabo we ukwiye awati ndebe wahoraho iki wakora iki Nyawe ntacyo nagutwara nta nubwo nakuvugisha ibintu byinshi gusa wujuje sitani nyinshi uragenda sujya urajya he urajya he urajya he sitani sitani ngaho komeza urubambe kabambwe ku musaraba ariko ubundi we nawe koko uri muntu ki cyosango ndi muntu ki nange ubwanjye sinzi uwo ndi we n'insu ndi kudataha kandi umuryango wacu wose warateranye cyosa ubu sinataha sinzanataha kuko ahangaha niho naburi ibyanjye byose bora byose cyosa umugabo wanjye yarantaye atwara n'abana banjye kandi byose byateye na shamika na mama wawe uwe uvuze ngo iki shami ndavuze ngo umugabo wanjye yarantaye atwara n'abana banjye kandi kubera mwebwe ikindi kandi nkubwire shami sinkusaba ngomba kuba muri uru rugo kubwitegeko ryanjye ariko ubundi we uri muzima cyangwa ngo ndi muzima shami ndi muzima kandi cyane ikindi shami ndajya nkubwire ko ndu wa hano byinshi cyane ngiye gushyira hagaragara erega reka nkubwire shami kera ntago nari mubi ahubwo ubu ngiye kuba ikibi umva nkubwire we ndajya ngo nkubwire ngo ubu nona utari bunongere kwinjira mu nzu yanjye kuvuze pse ibyibushye ni ibiki byabaye murabona ya nzu yanjye yo kukakiru ya indi nakiriramo ba mukerarugendo ngo yahiye yose irakongoka yahiye none madame yapanitse yasaze yarize ariko nge nta kibazo ufite nge nta panike Fifty Chinese. Poor Cabis, poor my friend. I got a common and out and a bit, I hope. Not you could get. Hako Samaga on me. Chani Chano got it. Who's that wearing a Jacob Fitugish in his Muri Radiant? Can the Mubjavi Shura have covered money in Honji? It's in the evening of Joseph Jahiri Munsu. Joseph Arabjishu. Whom Varero Jewin. However, could you a panic? Why? Nta mpamvu ibyo byo ntabwo ubeshye n'ukuri ntuzi yakamye yanjye yakoze impanuka yarakoze irashira pe iba ifu ariko Radiant yanguriye indi nshya narirebaga nkumva ufite ubwuzu nkumva ibyishimo ibitwenge buri kanya kubera Radiant yego ndabyibutsa ahubwo se bigeze bakwishyura amafaranga yose y'ibintu byangirikiye ku cyambu Dar es Salaam yose barayishyuye yose Radiant yarayishyuye yumva se nsumva wayinganya iki Radiant wahora niki Radiant ntacyo nayinganya ntuzi wa muhungu wa Musafiri umwe wari urwaye impyiko zaramunambije yarapfuye yarashize yego ndamubona kubera ko yari afite ubwishingizi muri Radiant Radiant Medicare yamurihiye kugera mu Buhinde iramuvuza ubu ni muzima nta n'igiceri na kimwe bigeze batanga nibyo rwose ahubwo nge ndibaza abantu bataragana Radiant ikintu batekereza ngeze inyizi rwose ahubwo se mwari muzi ko
n'izi ngendo zo mu kirere bafite ubwishingizi bwabo he bakagira n'ubwishingizi bujyanye n'ibintu by'ibiza bagwiriruwe n'ibiza byose barabifite ikindi bakagira n'ubwishingizi bw'ibihingwa n'amatungo mwaze muvuga ndabihorera bura muri musiko nange amazi igihe mu bwishingizi bwa Radiant uburyo bwose bwose maze migi murabona ya business yange ifite hari ya hepfo ku gasantere ifite imiryango abantu baza bagakodesha bagakorera mu business nagize gutya ihura nibiza hari ku Radiant mu byumweru bitarenze bibiri bari banyishuye bwose nta kibazo nigize ngira kandi n'ikimenyimenyi ntabwo nigize njya kubufatira ku cyicaro uri kada hari ya hepfo y'iwacu rwose hari ishami rya Radiant kandi baranambwiye burya ngo bafite n'amashami hirya no hino mu gihugu bwose barafite pe uwavuga ibya Radiant bwakwira bugacya ekubundi twinkwere kuko Radiant isezerano muri Radiant ni isezerano Need.